ubwo icyerekezo 2020 cyashyirwagaho abantu bumvaga bitazashoboka, abari kumva mu by'ukuri ari inzozi, abenshi ndetse bumva ko batazanahageza. Ariko nk'uko bigaragara hari byinshi byagezweho. Turabura iminsi 11 gusa kugira ngo wa mwaka nyirizina abanyarwanda batuje igihe kirekire tuwinjiremo, ariko nubwo hari bitaragezweho hari byinshi byagezweho. Hano turi kumwe na nyakubahwa minisita ushinzwe imari n'igenamigambi. Nyakubahwa minisita, iyo turebye iminsi mike isigaye ngo twinjire muri 2020, uyu munsi igihugu kirishimira iki twagezeho mu rugendo tumaze tuvuga icyerekezo 2020, kandi icyatumye tubigeraho ni iki? Murakoze nyakubahwa minisitiri w'intebe. Icyerekezo 2020 turi hafi gusoza cyari gifite inkingi ngira ngo mbanze nibutse, harimo kwimakaza imiyoborere myiza no kubaka ubushobozi bw'inzego za leta. Harimo kandi guteza imbere ubumenyi bukaba ishingiro ry'ubukungu bwacu. Kubaka ubukungu bushingiye ku rwego rw'abikorera private sector, guteza imbere ibikorwa remezo, guteza imbere ubuhinzi bugamije amasoko, no guteza imbere ubuhahirane n'amahanga. Harimo kandi kubahiriza uburinganire hagati y'abagore n'abagabo, kubungabunga ibidukikije no guteza imbere ubumenyi n'ikoranabuhanga. Ibyagezweho rero nk'uko Dr. Ildefonse yarabivuze ni byinshi, ariko navuga nka bitatu by'ingenzi. Icya mbere, ubukungu bwacu nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika bivuze bwazamutse ku gipimo cyo hejuru, ku buryo mu myaka 18 ishize guhera mu 2000 kugeza 2018 aho dufite imibare, bwazamutse ku mpuzandengo y'8% buri mwaka. Uyu akaba ari umusaruro ushimishije, kuko iki gipimo kiri mu bya mbere ku isi. Muri iyi myaka 18 u Rwanda ruri mu bihugu 5 bya mbere ku isi byagize umuvuduko w'ubukungu bw'anakorera. Iyo turebye dusanga umusaruro mbumbe w'igihugu GDP muri iyi myaka 18 warikubye inshuro enye. Uwo musaruro iyo ufashe ukawara ku muturage umwe, dusanga warikubye inshuro 3.5. Igishimishije kurutaho nuko iri zamuka ry'ubukungu byagize ingaruka nziza no kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Inclusive growth. Hari ibihugu bitabigeraho nubwo ubukungu bwazamuka cyane ugasanga impact icyo bimarira imibereho y'abaturage kitajyanye no ubukungu buzamuka. Mu Rwanda siko byagenze, kuko bigaragarira mu ntambwe igihugu cyateye mu rwego rw'imibereho myiza. Tugirebye nk'ukuntu ubukene bwagiye bugabanuka muri ya myaka 18, mu 2000 twari kuri 63% by'abaturage bari munsi y'umurongo w'ubukene, ariko 2015 aho imibare iheruka twayiboneye twari tumaze kugera kuri 38%, hafi cya kabiri, nubwo tugifite byinshi byo gukora. Bigaragara mu rwego rw'ubuzima, intambwe twateye ari ukugabanya impfu z'abana n'ababyeyi. Muzi ko twageze ku gipimo kirenze nicyo twatwiyemeje ku rwego rw'isi igihe twashyiraga mu bikorwa intego z'ikinyagihumbi. Hari ubwishingizi bw'indwara bugera kuri bose. Hari no gukwirakwiza ibitaro n'amavuriro hirya no hino mu gihugu bikegera abaturage, serivisi zikegera abaturage. Umusaruro byose ukubiye hamwe nanone ugaragarira uburyo uburambe bw'umunyarwanda bwiyongereye, life expectancy, kuko twavuye ku myaka 49 mu mwaka wa 2000 tugera ku myaka 67 uyu munsi. Nanone uburyo izamuka ry'ubukungu ryagize akamaro mu mibereho myiza bigaragarira no mu rwego rw'uburezi, aho kuva
hajyaho gahunda yo kugeza abana bose ho uburezi bw'ibanze. Abana biga mu mashuri yisumbuye umubare wabo wikubye inshuro zirenga 9 muri iyi myaka 18. Naho mu mashuri makuru na za kaminuza uwo mubare wikubye inshuro zisaga 20. Ni byiza ko abanyarwanda bagera ku burezi bose, ariko nkuko bizagugarukaho mu biganiro turacyafite umukoro kugira ngo tuzamure n'ireme ry'uburezi. Nanone hongera amashuri y'ubumenyingiro za TVET hirya no hino mu gihugu, kandi zitabirwa n'urubyiruko, ndetse igishimishije urubyiruko ruzirangije rubona akazi byihuse. Ahandi iyi ntambwe igaragarira ni mu kwegereza abaturage ibikorwa remezo, imihanda, amazi n'amashanyarazi. By'umwihariko twagize umuvuduko udasanzwe mu gukwirakwiza amashanyarazi, kuko dutangira iki cyerekezo 2020 abaturage bagerwagaho amashanyarazi bari 2% gusa. Ubu ngubu tugeze kuri 52%. Ikindi navuga muri ubukungu twagezeho aricyo cya gatatu, ni uburyo ingengo y'imari yacu yagiye izamuka muri iriya myaka 18, ndetse nuko twajya turushaho kwihaza mu ngengo y'imari. Iyo urebye imyaka 18 ishize dusanga ingengo y'imari yose yari ku inshuro 16. Mu mwaka w'2000 twari dufite miliyari 174 gusa, ariko muri uyu mwaka dufite miliyari 2,876. Ingengo y'imari ituruka imbere mu gihugu yo yiyongera inshuro 26, ku buryo mu 2000 twari dufite miliyari 76 gusa yinjizwa mu ngengo y'imari aturutse imbere mu gihugu, ariko muri uyu mwaka tugeze kuri miliyari 1,970. Iyo turebye uruhare rw'amafaranga ava imbere mu gihugu ndetse nayo tuguza dufite ubushobozi bwo kwishyura, dusanga none twarateye intambwe nziza muri ya nzira yo kwihaza ku ngengo y'imari, kuko nyakubahwa Perezida bivuze ubu tugeze ku gipimo cya 84%. Ildefonso wabaje uti twabigezeho dute? Ngira ngo nabyo nabivugaho. Iyo turebye dusanga intambwe twagezeho irava ku musaruro, kukomatanya politiki zitandukanye, ariko ibyo umuntu yagarukaho by'ingenzi ni uko twagize amahirwe yo kugira ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bureba kure, twagize amahirwe yo kugira politike y'imiyoborere myiza inoze, itihanganira ruswa, kandi isaba ko buri muntu abazwa ibyo akora, accountability. Muri iyi myaka kandi twagize n'imicungire myiza y'ubukungu, tugira politike nziza y'iterambere zishingiye ku muturage, bigaragaza n'ibyo ndayivuze mu kanya, ndetse twifashishwa n'ibisubizo twishakiye bishingiye ku muco nyarwanda n'amateka yacu, haba imihigo, haba gacaca, haba umuganda, gira inka, n'ibindi bisubizo byadufashije gukemura ibibazo byacu by'umwihariko no kwihuta mu iterambere. Harimo kandi ubumwe n'ubufatanye bw'abanyarwanda, hakabamo uruhare rw'abikorera ndetse n'abanyarwanda muri rusange, kuko bafite uruhare mu bukungu bw'igihugu bugera kuri 45%. Habaye nanone kubaka inzego zaba iza leta, zaba iz'abikorera, ndetse n'ubushobozi n'ubumenyi muri rusange by'abanyarwanda. Izo mbaraga zose rero n'ibindi nizo mbona kuri zadufashije kugera ku musaruro
twakwishimira uyu munsi. Murakoze nyakubahwa minisita. Ku rundi ruhande dufite Deje Yusuf Murango uyobora ikigo cy'ibarurishamibare, yavuze izamuka ry'ubukungu ndetse mu bihembwe bibiri bishize biragaragara ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse hejuru ya 10%, 12% muri rusange. Ariko iyo tuvuze iyo mibare ngo ubukungu bwarazamutse, GDP, umusaruro mbumbe, ibyo bintu bisobanura iki ku banyarwanda? Umunyarwanda byumva gute? Ese biravuze ngo urubyiruko rugiye kubona akazi? Ese biravuze ngo imibereho myiza yacu igiye guhinduka? Deje Yusuf. Murakoze nyakubahwa Prime Minister. Honorable Minister yavuze ko mu myaka 18 ishize ubukungu bwazamutse 8% tugereranyije buri mwaka. Ni byiza cyane, ndetse no muri Afrika turaba kabiri. Igihugu cya mbere ni Ethiopia. Ariko dukurikije uko ibintu bihagaze ubu ngubu, turibaza ko uyu mwaka u Rwanda rushobora kuzaba ari urwa mbere muri Afrika yose. Iyo tuvuze ubukungu tuba tuvuga imirimo twese dukora buri munsi, buri kwezi, buri mwaka. Cyane cyane leta ifitemo uruhare rwa 15%, abikorera private sector bafite 85%. Iyo ubukungu buzamutse nk'uko byagaragaye mu myaka ishize, haboneka uburyo bwaboneka, ibibazo byinshi bigakemuka, byaba mu buhinzi, mu nganda no muri service. Ariko bikanagaragara iyo turebye mu buhinzi, umusaruro wariyongereye cyane. Twareba mu inganda turazizi, mu myaka 10 ishize hari inganda nyinshi zitari zihari, ubu ngubu zikaba zihari. Mu service z'amahoteli n'amaresitora turabibona, n'abayagana turababona ni benshi mu gihugu ariko no mu mahanga. Service z'ubuvuzi, service zo mashuri, service za finance, ibyo byose biragaragara. Nutazi kubara iyo mibare yo hashize igihe arabibona. Bambajije ikibazo, ese bihurira he n'ubuzima bwacu? Yatanze n'urugero n'akazi. Buri mwaka y'ubukungu bukomeje kuzamuka, ni ukuvuga ko haboneka imirimo, abayikora bagatanga service. Uko bisanzwe bimeze, iyo turebye inyuma y'ubukungu buzamutse ku 8%, tubona buri mwaka nibura haboneka imirimo 160 bitari by'ubuhinzi. Ariko aho ngaho ni ingenzi cyane, kubera ko tugomba kubyumva neza kugira ngo bidutware ku ntera yindi twifuza. Buri mwaka hari urubyiruko rugera kafi 200,000 bageze imyaka yo gukora, bakajya ku isoko ry'umurimo. Habonetse akazi 160 gusa, ni ukuvuga ko hafi 40,000 by'urubyiruko nta kazi babona. Kandi n'abagafite baba bifuza ko nibura umwaka ukuza ukagenda, baba bifuza ko umusaruro wabo uzamuka, bunguke kurushaho. Ni ukuvuga ko cya gipimo twari turiho kidahagije. Ni nako bimeze hafi mu bindi byose aho tugifite ibibazo. Biba bisaba rero ko nibura ubukungu buzamuka hejuru y'10% kugira ngo ibibazo bikemuke kandi tugere ku ntego twifuza ya gahunda y'ibihumbi 2050, 2050, ndetse na gahunda ya leta y'imyaka 7 dufite kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2024. Icyo bisaba rero nuko nko mu buhinzi ubukungu buzamuka nibura 8%, mu nganda niho hari akazi kenshi, bisaba nibura 15%. Hari inganda nyinshi zigomba gushirwaho zigatunganya umusaruro w'ubuhinzi, zigakora ibyo twifuza gukoresha, tukabona n'ibyo tugurisha mu mahanga no mu miturire n'ibindi byose. Muri service ho turifuza nibura 12% kugira ngo twihute tugere ku byo twifuza. Murakoze. Ukiraho Deje,
wavuze turimo turishimira ko umusaruro ubukungu bw'igihugu bwazamutse 12% ha mu gihembwe cya kabiri n'icya gatatu cy'uyu mwaka, ariko iyo ugiye ku isoko uyu munsi wa none abanyarwanda babwira ko ibintu biri hejuru, ibyo byahenze, ibyo bisobanuye icyo urabihuza bimeze gute? Aho hari impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere, muri ibihe tugezemo mu kwezi kwa 11 mu kwezi kwa 12 mu gihembwe cy'ubuhinzi, akenshi umusaruro tuba twarasaruye mu kwezi kwa 7 uba waragabanutse cyane. Tuba twizera ko wenda umusaruro wakongera kuboneka mu kwezi kwa 1 cyangwa mu kwezi kwa 2. Iyo bigenze gutyo umusaruro ari muke cyane ku isoko, birumvikana ibiciro birazamuka. Ariko ni ikibazo tuba twibaza ko kiri buhite gikemuka cyane cyane nimba hatari ikibazo cy'imvura cyangwa cyo kubura imvura. Impamvu ya kabiri ijyanye n'ibyo nasobanuye mbere, uko ubukungu buzamuka abakenera umusaruro w'ubuhinzi baba benshi. Buri mwaka abaturage, umubare w'abaturage uriyongera. Iyo ubukungu bwazamutse bagira n'ubushobozi bwo gushaka gukonsoma wa musaruro w'ubuhinzi. Ariko si n'abantu gusa, n'inganda ziriyongera zigashaka uyu musaruro, n'abacuruzi nabo bakawifuza kugira ngo bawucuruze no mu mahanga, n'amatungo nayo, aborozi nabo bakifuza uyu musaruro w'ubuhinzi. Iyo umusaruro w'ubuhinzi utazamutse ku muvuduko umwe cyangwa urenga abawifuza, muri ekonomi haba shortage, haba ibura cyangwa haba umusaruro muke dukurikije abawifuza. Nicyo kibazo gihari, ariko iyo turebye tubona atari ikibazo gikomeye kubera ko gitanga amahirwe y'abahinzi kugira ngo bongere umusaruro, bawukore neza, bawunoze, bagurishe, babone amafaranga, kandi ibiciro byongere bibe stable, ariko nabo bungutse. Murakoze. Urakoze. Ni ukuvuga ngo dufite ikibazo cyiza kuko ubukungu burazamuka, abanyarwanda barashaka kugura byinshi, birasaba ko byongerwa kugira ngo ayibone, hanyuma ibiciro byongere bimanuke. Hagati turi kumwe n'umukuru w'ikigo RDB gishinzwe kuzana abashoramari, gishinzwe iterambere. Ngira ngo mu kugira ngo ibyo bibe byinshi hari uruhare mugira, ariko hari urugendo mwatangiye imyaka 10 irashize RDB ibayeho, hari gushaka kuzana abashoramari, hari gutuma baguma mu gihugu, hari gutuma ujye gukora business bworoha mu Rwanda, ariko ubu murishimira iki mwagezeho kizatuma n'ahazaza 2050 tuhagera neza? Murakoze cyane Prime Minister. Buri kwezi mu bitaro bya CHK havuka abana bagera kuri 300. Bivuze ko buri munsi havuka abana byibura 10. Uyu munsi mu munsi wa mbere w'umushyikirano hazavuka byibura abana 10. Muri abo bana bazavuka uyu munsi, mu munsi w'umushyikirano wa mbere, hashobora kuvuka umwana w'umukobwa witwa Keza Nyiramajyambere. Uyu mwana w'umukobwa Keza Nyiramajyambere azaba afite imyaka 30 mu gihe cya Vision 2050, 2050. Azaba yakuze mu gihugu cyihuta mu terambere, azaba akora ndetse aba mu gihugu n'ubukungu bushingiye ku bumenyi, knowledge economy cyangwa digital economy. Uyu mwana w'umukobwa Keza ni umwe mu bana bagera kuri 300 bavuka mu gihugu cyacu buri mwaka. Bivuze ko buri mwaka hari umubare ugera nk'akarere, kuko akarere kamwe kagira abantu byibura 300. Bivuze ko mu myaka 30 ikurikira tuba dufite uturere tugera ko 30 b'abana basha bavuse mu Rwanda rusha. Ariko kubera aba bana bazavuka mu bukungu bushingiye ku bumenyi, bazaba bafite ambitions bijyanye n'icyo gihe. Umwana w'umukobwa Keza Nyiramajyambere ashobora guhitamo gutangira business ishingiye ku koranabuhanga, nk'uko icyo gihe bizaba bimeze. Azaba afite societe yinjiza amafaranga igera kuri miliyari 1 byibura y'amadolari. Ubu ngubu dufite societe zizana amafaranga byibura miliyari 1 y'amanyarwanda, kandi ndababona bari benshi bazana ayo mafaranga. Ariko icyo gihe tuzaba dukeneye kandi dufite societe zaba Keza n'abandi bazana byibura miliyari 1 y'amadolari, kuko na gihugu kikize kiri high income nk'uko tubyifuza kidafite billionaires cyangwa kidafite companies zizana $1 billion.
umwana w'umukobwa azabikora, azaba afite sosiyete ifite ayo mafaranga kandi itanga akazi ku bana b'Abanyarwanda bagera kuri 50,000. Abo bana bagira akazi muri sosiyete ya Keza, sinzi kuna izaba yitwa wenda Keza Heza. Iyo sosiyete izamera nka Facebook, izagira abakiriya bagera kuri 50,000,000 byibura. Bivuze ko hazabamo abakiriya b'Abanyarwanda, b'Abanyafrika ndetse no ku isi hose nk'uko Facebook imeze. Ubu ngubu ushobora gukoresha Facebook uri Muhanga, Kigali, Nyamagabe hose, kandi ni sosiyete yatangiwe muri Amerika. So nibyo twifuza hano mu gihugu cyacu. Kandi akazi Keza azatanga n'akazi gafite akamaro gakoresheje ubumenyi buri hejuru cyane. Engineers, software developers, machine learning, artificial intelligence, ibyo bintu byiza byose bavuga bishingiye kuri science. Bazabona amafaranga byibura batwara ku kwezi $10,000. Iyo niyo tureba umukobwa witwa Keza Nyiramajyambere azabakora muri icyo gihe. Kwa turimo kuganira ibyo umwana w'umukobwa witwa Keza Nyiramajyambere. Keza ni umukobwa mu myaka 30 iri imbere muri Vision 2050, azaba afite imyaka 30, afite sosiyete yitwa Keza Heza, sosiyete itanga akazi ku Banyarwanda ndetse n'abanyamahanga bagera kuri 50,000, yinjiza amafaranga agera kuri $1,000,000. Kandi bakora muri company ya Keza baza bafite qualifications ziri hejuru cyane, ba engineers batwara amafaranga menshi mu rugo asaga $10,000 cyangwa $1,010,000 y'Abanyarwanda. Ubu ngubu baza bavuga indimi zose kuko baza batanga akazi na service ku bantu bose bo ku isi. Baza bavuga Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa, Spanish ndetse n'Ikinyarwanda cyiza cyane. Ariko kugira ngo bibishoboke, niki turimo gukora ubu ngubu cyangwa twakoze ibyo Minister Uzel na DG wa Statistics yavuze kugira ngo byose bishoboke. Ni inzira twatangiye kera, hari byinshi twashizeho kugira ngo uyu mwana w'umukobwa uvuka uyu munsi mu bitaro bya CHK mu myaka 30 iri imbere abishobore, atangire sosiyete ikomeye icuruza hanze y'igihugu ndetse no mu gihugu nka Facebook nk'uko nabivuze. Hari ibintu bitatu tumaze gushiraho twongera mu byo Minister Uzel yavuze bituma ko ibingibi bishoboka: korohereza ibikorwa by'ishoramari n'ubucuruzi, kwagura amasoko z'u Rwanda ndetse no kwegera amasoko ya hanze, kubaka ubushobozi bushingiye ku bumenyi. Ndetse naza no kuvugaho gake kuri buri izo steps eshatu navuze. Kuri business climate cyangwa korohereza ibikorwa by'ishoramari n'ubucuruzi, nk'uko Perezida wa Repubulika yavuze kare, ubu turi mu bambere mu bihugu babikoze neza, ibihugu 40 biri imbere. Mu by'ukuri ibyo bihugu biri top 40, twebwe twafashe umwanya wa 39 n'umunani. Ibindi byose biri ku myanya ya 40 imbere, bose bari nibihugu bikize, biri high income cyangwa upper middle income. Ni twebwe gusa nk'igihugu cy'u Rwanda kiri mu bambere 40 kitarakira neza cyane nk'ibindi bihugu bari muri icyo gihe. Bivuze ko n'ubushobozi dufite utari hejuru cyane, twaragerageje pe. Ubu ngubu bitwara amasaha 6 kugira ngo umuntu atangire sosiyete business, kugira ngo umuntu yandikishe umutungo cyangwa ubutaka. Turi mu mwanya wa gatatu ku isi hose, ntabwo ari muri Afrika cyangwa mu bihugu biri developing, oya ku isi yose turi mu mwanya wa gatatu mu buryo twashizeho kwiyandikisha no kuhindura owners by'ubutaka n'umutungo. Cya kabiri, tugenda twagura isoko y'u Rwanda, tuzana isoko ya hanze hafi y'u Rwanda ndetse n'Abanyarwanda bakajya hanze kugira ngo bacuruze, abashobore gushora imari mu gihugu cyacu. Hari ibyo twashizeho bifasha kwagura isoko kugira ngo Keza wa mukobwa ashobore gucuruza hanze y'igihugu ndetse n'abandi baze mu gihugu cyacu basange ibyo yacuruza mu gihugu cyacu. Cyambere ngira ngo Perezida wa Repubulika yavuze kuri Bugesera Airport, ejo bundi twasinye amasezerano, tuzongera imbaraga kugira ngo iyi Bugesera Airport ishoboke. Ariko mu myaka 20 ya mbere y'iyi airport tureba ko tuzaba twakira abagenzi bagera kuri 14 million. Bivuze ko icyo gihe
abagenzi bazajya baza mu gihugu cyacu bazarenga umubare w'abanyarwanda bose dufite ubu ngubu. Ikindi dukomeza dushiraho sectors zizana abantu mu gihugu cyacu. Ubu ngubu twatangiye iriya sector ya MICE, inama twakira mu gihugu cyacu. Ubu ngubu uyu mwaka tumaze kurenga umubare 200 z'inama twakira mu gihugu cyacu. Hari na sport tourism, twatangiye conference tourism hashize nk'imyaka 5 twishizemo imbaraga nyinshi. Ubu ngubu tureba ko new trend ni sport tourism. Ngira ngo Perezida nanone yavuze kuri Kigali Arena, ariko hari n'izindi, hari cricket stadium, turimo kubaka Kigali Golf Club ku buryo it will be certified na US Professional Golf Association, ku buryo abantu bashobora kuva hanze bakaza gukina golf mu gihugu cyacu mu urwego rw'isi. N'ubu ngubu ngira ngo hari amarushanwa ya Basketball Africa League, aho twakiriye ibihugu bigera kuri 8 gukora amarushanwa mu gihugu cyacu hano, kandi nabwo ari kwakira no kubaha Kigali Arena gusa. Icyo numvise nuko ni kipe yacu Patriots imaze gutsinda 2. So n'ubushobozi ku marushanwa ariko na facilities dushiraho. Ikindi cya gatatu nshaka kuvugaho ni kuri kongera ubumenyi kugira ngo umwana w'umukobwa Keza ashobore gukora ibyo ashaka gukora. Azakenera business climate nziza, azakenera kwegera isoko za hanze, ndetse azakenera abakozi bafite ubushobozi n'ubumenyi dukeneye kugira ngo bagere kuri ya rwego ya 2050 dushaka. Hari byinshi tumaze gushiraho, ngira ngo hari ibintu by'uburezi Minister Uzela amaze kuvuga, University of Rwanda n'izindi zihari, ariko hari n'umushinga wa Kigali Innovation City. Ejo bundi twatangije University ya Carnegie Mellon University, aho bigisha information technology, computer science n'izindi. University of Rwanda izagira biomedical center of excellence, biomedical engineering muri Kigali Innovation City. Africa Leadership University bazashiraho courses cyane muri science na aims mu mibare. So ibi byose tumaze kubaka mu myaka ishize bizagenda bwongera ubushobozi n'ubumenyi kugira ngo Keza abone babantu akeneye barenga 50,000 kugira ngo babone akazi bakore neza. Hari n'izindi, hari ya shuri ry'ubuhinzi ya Howard Buffett, hari na startup support ufite innovation labs nka Noshken, BDF, hari K-Lab, hari Co-Create Lab, hari n'inyinshi zigenda zifasha abantu kongera ntabwo ari ubumenyi gusa n'ubushobozi kugira ngo iya knowledge economy dushaka ishoboke. Mu kurangiza ibyo byose twagiye tushiraho, ntabwo bizashoboza gusa Keza kugira ngo mu myaka 30 bishoboke ibyo ashaka gukora, ariko naho tumaze kugera ku mwanya mwiza. Mu myaka 10 ishize twandikaga ishoramari igera kuri $300,000 y'amadolari, ariko ubu ngubu mu mwaka ushize n'uyu mwaka tumaze kurenga $2 y'amadolari y'ishoramari twandikisha. Bivuze twakubye hafi inshuro 10 mu myaka 10 ishize. Bivuze ko byose dushiraho turimo kugana ahandi dushaka kugera. Kandi ishoramari turayibona muri sectors zitandukanye, mu banks. Ubu ngubu dufite banks mu gihugu zigera kuri 16. Muri telecoms dufite telecom companies 2, ariko dufite internet service providers zigera kuri 20. Mu mahotel twari dufite ibyumba by'amahotel 300 gusa, ubu ngubu dufite ibyumba bigera kuri 14,000. Muri agriculture mu buhinzi dufite companies ziri global nka Unilever, dufite companies z'abanyarwanda nka Garden Fresh zicuruza imbuto n'imboga hanze y'igihugu. Hari na Made in Rwanda, hari abashoramari muri Made in Rwanda bagenda bakora ibintu byiza. Muzi ko dusigaye dukora assembling y'amamodoka ya VW, dusigaye dukora amatelefone. Hari imwe mfite hano ya Marathons nziza cyane, mwese mushatse mwayigura. Ni telefone igezweho cyane kandi ikorewe hano mu Rwanda. Hari na fashion, aho tujya dukora ibintu byiza cyane, nk'ikoti nambaye ni Made in Rwanda. Ikozwe na company yitwa Rwanda Clothing. Mubona ko muri Made in Rwanda abashoramari b'Abanyarwanda ndetse n'abandi bamaze kugera kure. Murakoze cyane. Murakoze ngira ngo Murakoze Claire. Ngira ngo nyakubahwa Minister w'ubucuruzi n'inganda, muri ubukungu twavuze bwaza 12%, ngira ngo ushobora kurenza kubyo Claire yavuze n'ukajya muri babacuruzi n'inganda
ko tuzi ko abanyarwanda benshi bacuruza muri business bwa bucuruzi n'abanini kugira ku nganda, ese uruhare ibyo byagize muri iriya terambere muri abukungu rurangana gute? Ni iki mu by'ukuri cyakoze cyatumye bigerwaho? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko Minisitiri Uzziel yabivuze, urugendo twakoze muri myaka 18 mu rwego rw'ubukungu nta gushidikanya ko rugeze kure. Mu rwego rw'inganda umuntu yatanga ingero ebyiri. Urwa mbere ni ukuvuga tuti ese nko mu myaka 3 ishize mbere ya Made in Rwanda twari duhagaze gute mu nganda? Icyo gihe imyaka 2 ikurikiranye nta na rimwe inganda zashoboraga kugera kuri miliyari zirenga 300. Imyaka 2 yakurikiranye roli y'inganda yageraga kuri miliyari 300 muri GDP cyangwa se umusaruro mbumbe w'ubukungu bwacu. Kuvaho Made in Rwanda itangiriye muri 2015, uwo mwaka wonyine kuri GDP cyangwa se umusaruro mbumbe w'ubukungu bwacu, inganda zahise zitanga umusaruro ugeze kuri miliyari 510. Hanyuma mu myaka 3 ishize kuva muri 2015, umwaka ushizeho twageze kuri miliyari 1,456 biturutse mu nganda gusa. Ibyo rero bikaba byerekana ko politike guverinoma yashyizeho ya Made in Rwanda ikora kandi itanga umusaruro. Ariko nanone nubwo tubyishimira, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatwibukije ko nk'abanyarwanda kubera amateka dufite tugomba kwihuta kurusha abandi. No mu mibare DG Yusufu yabigaragaje ko inganda zigomba kwiyongeraho nibura 15% kugira ngo imirimo dushaka ko iboneka, akazi kabonekana cyane cyane ku rubyiruko, kaboneka urubyiruko yavuze 40,000 bye gusigara bidafite akazi. Ubwo rero murumva ko nubwo inganda mu gihembwe gishize ziyongereyeho 12% ni ikigereranyo gishimishije, ariko haracyari urugendo. Tukaba tuza kugaruka no ku ngamba twafata kugira ngo urwo rugendo turugeraho na objective twihaye yuko inganda zagenda ziyongeraho nibura 17% buri mwaka tuyigeraho. Kugerekeranye n'ubucuruzi, natanga urugero ku bucuruzi n'amahanga, kuko ari narwo rwerekana niba ibyo dukorera mu Rwanda koko bifite isoko ari mu gihugu ariko no hanze, kandi bakaba bemera na standard cyangwa se ubwiza bw'ibyo dukora. Ku byoherezwa mu mahanga mbere ya Made in Rwanda byagendaga byiyongera ku kigero kigeze ku 10-11%, ariko kuva iyi gahunda itangiriye buri mwaka twiyongeraho 17%. Ibyo rero bikaba bitwereka yuko hari icyizere mu byo dukora, yuko ubwiza n'ubwinshi bwabo byiyongereye, ariko nanone turacyari hasi y'intego. Sinshaka kuba umuntu udatanga amakuru meza gusa, ariko nagira ngo dutangire no kwitegura imbaraga tugomba gushyira muri ibyo twagezeho kugira ngo iyi double digit growth nk'uko twabivuze cyangwa se umuvuduko turiho tuwusigasire kandi tuzagere kuri Vision 2050, tutazateza keza ikibazo tudategura aho yagombye gukorera nk'uko Claire yabivuze. Murakoze. Akoze nyakubahwa Minisita. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, umusore wicaye hari hagati ya Claire na Yusuf yitwa Eric Muziga Rutayisire, ni umuyobozi w'ikigo yashinze cyitwa Caris gikoresha drones mu buhinzi no mu bindi mirimo araza kwivugira. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko ni rwenzamira ukiri mutoya. Eric wamaze kuva muri Amerika, urataha uraza uvuga ati reka nshinge company, amahirwe RDB yatanze ndetse na leta biyabyaza umusaruro, ndetse ntibyangirira gusa. Ubu hari ikinyamakuru cyitwa Forbes cyandika abantu b'ibihangange, Forbes magazine, ari mu basore 30 ku isi bakoze ibintu by'indashyikirwa bari munsi y'imyaka 30. Eric rero Vision 2020 tuyandika wari ufite imyaka 8, none ubu ngubu ukora ufite company ishingiye kuri technology. Ese wicaye urumva ari we musore twavugaga kijya gihe, urumva vision warayikandagiyemo, uruhare rwa mu iterambere rwabaye uruhe? Wasangiza barangahe urugendo rwawe nuko bimeze nuko wumva uhagaze muri Vision 2020? Murakoze cyane, murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika.
kuba mwamaye urubuga n'umwanya wo gusangiza u Rwanda n'inshuti z'u Rwanda ibyo dukora n'ukuntu ingamba za leta zadufashije kugeraho turi ubu ngubu. Njyewe nkiri mutoya numva Vision 2020 numvaga ari nk'ibihuha, ntabwo numvaga ko ari ibintu tuzageraho, ariko ubu ngubu nahamya neza ko tuyirimo. Nk'ukuntu bavuze, nitwa Rutayisire Muziga Eric, afite imyaka 28, nagize amahirwe yo kujya kwiga muri Amerika, aho nize electrical engineering undergrad and masters. Ndangije nkorayo gatoya mu bushakashatsi mu bigo bikomeye hari, ariko nkaba numva nari mfite ubushake kandi passion yo kugaruka mu gihugu nkafatanya n'abandi tukubaka igihugu cyacu. Nibwo nagarutse nangira company yitwa Caris UAS. Ni company ishingiye ku ikoranabuhanga, dukoresha drone nko mu buhinzi, aho tuyikoresha muri precision agriculture. Rero dufasha abahinzi kumenya neza aho indwara zirimo kugenda zataka ibiribwa byabo, tukanababwira action bagomba gufata mbere yuko bitwara ibyo biribwa. Ikindi tunabafasha kumenya tubafasha kumenya aho bagomba gushira n'ifumbire kugira ngo bongere umusaruro bahora babona. So ni precision agriculture ibafasha kubikora. Rero nyuma yaho dukomeza twagura na services zacu. Turi ubu ngubu gukorana na Ministere y'Ubuzima, aho turimo kureba uko twarwanya malaria dukoresheje drone, tugatera imiti yica imibu. So iyo gahunda nayo tuyirimo. Ikindi twongeye no kujya mu mashanyarazi, aho dukorana na REG kugira ngo dukore power line inspection, no kugira ngo preventing power loss, kugira ngo tugire stable grid mu Rwanda, kuko amashanyarazi nayangombwa. Ikindi nuko no mu mabuye y'agaciro tubafasha nabo kumenya waste barimo kugeneratinga, ni hehe bashobora kongera bakahindura imikorere yabo kugira ngo bongere umusaruro wabyo. Rero muri make ibyo nibyo dukora. Ngarutse ku kibazo bambajije, ngewe numva Vision 2020 tuyirimo twebwe. Urebye uko dufite company ikora hano mu Rwanda, kandi ubu ngubu navuga ko twagize no mu bihugu, ubu dukorera mu bihugu 5 bya Afrika, abari byo Côte d'Ivoire, Gabon, Tanzania, Uganda n'u Rwanda. Turimo kwaguka, buri munsi baraduhamagara ngo tujyane iyo export knowledge mwavugaga, tuyijyane no muri ibyo bihugu. Rero muri uyu mwaka tuzagera no mu bihugu birenga 10. Rero urebye ibyo ngibyo byose urabona ko tuyirimo Vision 2020, ntabwo ari ikiri ibihuha, ni ibintu turimo kubamo ubu ngubu. Ikindi umusanzu nka kampani yanjye irimo gutanga niko dufite abakozi bose ni Abanyarwanda, n'urubyiruko rwize hano mu Rwanda, turabafata tukabigisha, tukabaha ayo mahirwe, kuko tuba tuzi ko Abanyarwanda tuzi akazi, tuzi gukora. Ikindi nuko ubwa nyuma nuko ndashaka kubabwira nk'ishusho igihugu cyacu gifite hanze kirimo kudufasha cyane. Nk'ubu ngubu muri Gabon twagezeyo mu ishyamba, tugiye gufasha abahinzi. Ni ahantu ubundi badakunda abantu bo hanze, ariko baraza baratubaza muturutse he, mu kihe gihugu? Turavuga duturutse mu Rwanda. Barareba, vous êtes les enfants du président Kagame. You're the children of President Kagame. And turababwira yego, turabana be. Ngo muze icyo mushaka cyose turakibaha, n'umubyeyi wacu nawe turamwemera. So iryo shusho, iyo platform dufite nk'urubyiruko, turabona ko izatugeza kure. Rero murakoze cyane. Urakoze. Wenda ugifite mikoro, nagira ngo tujye no ku kibazo cya kabiri. Ngira ngo u Rwanda rwifuza kuba igihugu ubukungu bushingiye ku bumenyi ndetse n'abikora. Urikora bushingiye ku bumenyi, nibyo ni nacyo twifuza, ariko tujya twumve ugarukiyaho indoto zazaza n'izihe.
nyakubahwa perezida yavuze mu video twabonye ngo the sky is no longer the limit. Ese ikirere kiracyari umupaka? Ese murateganya iki kizo 2050 aho tujya nk'urubyiruko murumva ahazaza hameze gute? Mufite izihe ngamba? Keza bavuze uzabakorera miliyari y'amadolari buri mwaka. Kiriya kinyamakuru wanditswemo uri munsi y'imyaka 30 ariko cyandika n'abantu b'abaherwe. Ese urumva mu myaka 50 uzagenda kuri iyo list? Murakoze. Twebwe sky is not the limit. Twibera mu kirere n'ubundi. Turagora. So, the sky is the view for us. Twebwe nk'ubu ngubu nk'uko navuze ingamba dufite turimo kwagura services zacu muri Afrika no hanze ya Afrika. Niyo vision ya mbere dufite. Nk'ubu ngubu tumaze kugera ku target y'uyu mwaka ugiye kuza, niko tuzaba tugeze ku bahinzi bagera kuri miliyoni tubafasha. Ikindi gikomeye turimo gukoraho nuko turimo gutangira uruganda rukora drone hano mu Rwanda. Turashaka ko ibi byose turimo kubyita from Rwanda to the rest of the world. Turimo kubijyana biva mu Rwanda tugera ku isi yose. So hari n'abantu benshi ibindi bihugu byinshi birimo kuduhamagara bitubwira exactly ibyo bakeneye muri izo drone bashaka ko tutangira kubakora. Umwaka utaha muri mu kwa kabiri turashaka kubamurikira ya mbere tuzaba twararangije gukora irimo in progress. Rero indoto zacu ubu ngubu nago tukiha limit, tuziko twabigeraho n'izo nka Keza turumva tuzagera kuri izo ndoto za Keza. Murakoze Eric. Ngira ngo nakazoza ku Rwanda kandi ahazaza ni heza. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda, ubonye Rwanda rushya? Ingamba zihari ni izihe? Ese ahazaza mwebwe murateganya ibyo twumve ko Rwanda rugiye gushingwa rufite politiki iri inyuma yayo kandi zabafasha gushinga imizi nkuko leta yabiteganyije? Nkuko nabivuze mu ngamba twashyizeho nka leta kugira ngo nibura izo nganda tuzifashe, hari icyambere ni ukubagabanyiriza cost of production cyangwa se ikiguzi ku gishoro, byaba ikiguzi cy'amashanyarazi tukabaha ibyo reduced tariffs cyangwa se ikiguzi kiri hasi, tukabafasha mu kubavaniraho imisoro ku byo bakura hanze bakoresha mu nganda zabo, hakaba no kubavaniraho TVA kuri raw materials cyangwa se ibyo bakura hanze ibyo bakoresha mu nganda. Ariko nanone tukaba tubona ko hakiri imbogamizi cyane muri production rate cyangwa se inganda zidakorera ku bushobozi zagombye gukoreraho. Nk'ubu dusanga ku nganda dufite nyinshi zigikorera ku kigero kizeze kuri 40% cy'ibyo byagombye gukoreraho. Zimwe zigenda zigaragaza imbogamizi nyinshi, ariko nka leta y'u Rwanda icyo dushyiramo imbaraga no gukorana nabo kugira ngo turebere hamwe ukuntu bagenda bongera capacity cyangwa se ubushobozi bwabo. Kuko hari igihe tunaganira ugasanga bamwe bavuga bati ariko ntago ndimo kugurisha byinshi, niyo mpamvu nkorera ku kigero cyo hasi. Tukabashishikariza ko bagurisha ibintu atari ukuvuga ngo nukubigurisha niba ndi Kigali ndabigurisha Kigali gusa, ahubwo n'igihugu cyose gishobore kubigeraho. Nta kuntu twakomeza kuvuga ngo twohereze hanze hari ibikorerwa mu Rwanda bitaragera ku bantu bose mu gihugu. Icyo ni icyambere. Icya kabiri ni ukureba uko dufasha abantu bohereza ibintu byo hanze. Nk'uko mubizi mu bucuruzi kimwe mu mbogamizi bahura nabyo ni ukugira access to capital cyangwa se kubona amafaranga cyangwa se inguzanyo ku rwego ruciriritse. Hakaba haragiyeho ikigega Export Growth Facility gifasha abohereza ibicuruzwa hanze kuba bageza inguzanyo ku kigero giciriritse, aho bishyura interest rate cyangwa se inyungu iri hagati y'10% na 14%. Tugitangira hagiye hajyamo ingorane ku bantu bagera kuri icyo kigega, kuko twari twabanje kureba sector nkeya gusa
hari sector y'abatunganya biva mu buhinzi, harimo inganda ntoya, ariko dusanga hari izi sectors dufite nk'ibyo Eric yavugaga ICT batashoboraga kugera kuri icyo kigega. Uyu mwaka rero twahinduye criteria ku buryo abantu bose bafite umushinga bumva hari ibyo bakoreza hanze bashobora kugera kuri iyo nguzanyo. Ikindi ni ugushyiraho na garanti nk'abantu b'urubyiruko baba badafite ingwate, ku buryo umuntu yabafasha. Ubu twahereye ku bari mu buhinzi bw'imbuto n'imboga, ariko turashaka ko icyo kigega gitanga ingwate nacyo kiyongera. Tukaba twumva rero izo ngamba zizafasha kugira ngo ari ibyo tweza hanze byiyongere, ariko n'inganda zacu ko tuzifasha kugira ngo zigere ku bushobozi bwazo, nabyo bizatuma ubukungu bwacu bukomeza kwiyongera nk'uko twabivuze. Murakoze nyakubahwa Minisita. Ngira ingamba zirumvikana, umugani nta mpamvu yo gucuruza yo gukora i Kigali ngo ucuruze i Kigali. Ku mupaka hakeneye imigati, hakeneye amasabune, hakeneye n'ibyo byose bigume i Kigali gusa kugira ngo abanyarwanda bose ibyo yifuza bibone kandi mu gihugu. So RDB Keza wavuze ibyo wavuze twagezeho birahagije kugira ngo agere aho yifuza, cyangwa se hari izindi ngamba, hari ibindi bimukeneye kugeraho kugira ngo u Rwanda ko yabivuze umwanya wa kabiri tumaze iki ni gute twaba bambere mu rwego koroshya ishoramari, abantu bose bategereza ishoramari bakaza mu Rwanda. Igihari ni iki mu gihugu kidasanzwe kugira ngo na wa Keza wifuza ko bya bindi abigereho? Murakoze cyane. Nk'uko byagaragaye ngira ngo dufite ba Eric bamaze kutugeza kuri Vision 2020, ariko ngira ngo tuzakenera abakobwa kugira ngo tugere kuri Vision 2050. Ba Keza benshi nabo n'abasaza babo ba Eric, ariko muri strategies dufite izadufasha kugira ngo tugere aho dushaka kugera imbere. Hari strategy dufite ya proof of concept. Twumva ko iyi strategy zadufasha cyane kugira ngo dushobore kugira ba Eric ndetse n'abakeza benshi. Iyi proof of concept ni kugira ngo dushake abanyarwanda batangira ideas zisha, ariko n'abandi b'abanyamahanga baze babitangira hano mu gihugu cyacu, kandi byaratangiye. Hari company ya Eric, ariko hari na Zipline, hari na company yitwa Ampersand ejo bundi twabonye batangije a very specifically made electric motorbike, moto zikoresha umuriro. Yaje hano akora research, yumva neza uburyo imihanda ikora, weather n'ibindi byose kugira ngo ashobore gukora moto ijyanye n'igihugu cyacu ndetse na Africa. So turashaka scale kugira ngo aba Eric nabo ngabo babe benshi cyane, nubwo tuzagera aho dushaka ndetse bazana amafaranga menshi cyane. So iyi strategy izashyiraho incentives, izashyiraho uburyo dukomeza gufasha bano bantu kugira ngo bakore ibyo bashaka. Abanyamahanga baza mu Rwanda kugira ngo batangire concepts, ariko n'abanyarwanda nk'aba Eric kugira ngo bakore neza hano, bagure isoko bafite mu gihugu cyacu, ariko ndetse bagende na hanze y'igihugu kugira ngo bishoboke. Ariko hari strategy by'umwihariko ya venture capital. Twarabonye ko bihugu bitera imbere cyane cyane kuri ideas nk'izi ngizi zikenewe amafaranga cyangwa igishoro kiherekeza abanyamigabane, atari inguzanyo z'amabanka, ariko venture capital aho ashora imari agaherekeza umuntu ufite imigabane kugira ngo iyo risk nawe bayisangize, ufite idea ariko akabona n'amafaranga kugira ngo ashobore kwigeza kure. Hari ingamba dufite zitandukanye, hari ibyo leta izashyiraho, Rwanda Innovation Fund, hari research fund ihari muri National Council of Science and Technology, hari na ingamba Ministry of ICT ifite yo gushyiraho seed capital, ya very young early stage capital. Ibi byose bizafasha no kuzana abanyamahanga bashaka gutangiza iyi private equity cyangwa venture capital business mu Rwanda. So ibyo ngibyo ni ingenzi cyane kugira ngo izi idea zose zigere kure, ariko tugere umubare mwinshi dushaka. Ikindi muri doing business tumaze kugera ahantu heza, ariko nago bihagije. Nkuko President ahora tubwira, ese mwakora iki kugira ngo mube bambere ibihugu bya mbere, the top 10 icumi? Ibyo nabyo birashoboka. Ubu ngubu twavuze ko kugira ngo utangire societe mu Rwanda bitwara amasaha 6, wenda mu myaka 5 tugere kuri iminota 60, isaha imwe, ndetse igihe cya Keza dukore iminota 6 gusa. Ibyo birashoboka nabyo. Murakoze Deje Yusufu, ngira ngo ibyo bavuze byose biragaragara ko umuntu abikoze neza, wenda ya 12 ndetse no hejuru y'ubukungu byarenga. Ese ubundi 12% ni ibintu bishoboka, ni ibintu bisanzwe?
hari ibindi bihugu byabikoze byabigenje gute kugira ngo natwe twakwiga amasomo yatuma natwe tubigiraho? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubukungu buzamukira hejuru ya 10% ntago bisanzwe, ariko birashoboka. Ntago bisanzwe ariko birashoboka. Mu Rwanda mu gihembwe cya kabiri twazamutse 12.2%, no kuvuga ko birashoboka. No mu gihembwe cya gatatu 11.9%, no kuvuga ko birashoboka. Nta nubwo ari mu Rwanda gusa, hari n'ibindi bihugu tuzi ko nabo byagiye bizamuka neza. Nk'urugero South Korea hagati y'umwaka w'1960 n'1990, imyaka 30 gusa, cyarazamutse cyane kiva mu bihugu bikenye ku isi, ubu ngubu kiri mu bihugu bikize cyane ku isi. Icyo bibanzeho cyane ni inganda zikora ibintu bya ICT. Bakora amatelefoni meza, Samsung twese turazizi, bakora amateleviziyo, amafrigo n'ibindi byinshi. Ntabwo ari cyo gusa, hari n'ikindi gihugu nka Singapore, nacyo turakizi, ni igihugu gito, ntabwo gifite ubuso bunini, ntabwo gifite abaturage benshi cyane, ariko nacyo cyarazamutse cyane muri ibyo bihe, ubu kiri mu bihugu bikize cyane kuruta ibindi. Cyo kibanze cyane ku gutanga services zinoze, services za finance, services insurance, logistics, bafite services nziza cyane zijyanye na shipping n'ibindi nk'ibyo. Ariko no mu buhinzi hari examples nziza, hari examples z'ibihugu bitari binini. For example nk'igihugu cya Israel turabizi, bahinga neza cyane bagatanga umusaruro mwinshi. Hari ibihugu nka Netherlands barahinga bakanorora cyane. Mu myaka ishize hafi ku isi hose abantu bose banywaga amata ya Nido, turabizi ko ava muri Netherlands. No kuvuga ko birashoboka. Iyo turebye tukareba icyabafashije, icya mbere bagiye bahitamo neza, bagahitamo ibyo bashaka gukora, bakabihitamo neza. Icya kabiri bakabikora neza, bakabinoza, barangiza. Icya gatatu bakagurisha mu bihugu byabo, ariko bakanagura amasoko, bakagurisha ku isi hose. Murakoze. Murakoze Deje Yusuf. Nyakubahwa Minisita w'Imari n'Igenamigambi, tugana ku musozo, hari amasomo yo mu bindi bihugu byabashije kongera ubukungu hejuru y'10%. Hari imihigo ya RDB, hari imihigo yo muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, hari n'imihigo y'abikorera. Igenamigambi ry'ahazaza, ibyerekezo dufite tugendeye ku masomo twize muri Viza 2020, ibitaragezweho, ingamba zihari zikomatanyije kugira ngo icyo cyerekezo 2050 tukigiremo twemye nizihe? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Muri 2017 twatangiye gahunda y'imyaka 7 yo kwihutisha iterambere izasoza icyerekezo 2020 ndetse igatangiza n'icyerekezo gishya cya 2050, National Strategy for Transformation. Mu by'ukuri ni ikiraro hagati y'ibyo byerekezo byombi, kuko hari imyaka 3 ya Vision 2020 n'imyaka 4 y'icyerekezo gikurikiyeho cya 2050. Ibice bitazagerwaho ku gipimo twifuza mu cyerekezo 2020 bizakirwamo imbaraga muri iyi gahunda y'imyaka 7, hakora ibishobora kugira ngo bibe byarangiye bitarenze 2024. Mu kureba imbere rero, kugira ngo dushyire mu bikorwa iki cyerekezo gishya cy'imyaka 30, ni kirekire kurusha icyo turangije, kirimo ibice bibiri. Imyaka 15 ya mbere no kuba kugera muri 2035 n'imyaka 15 izakurikiraho itugeza muri 2050. Hakaba ari intego igihugu kihaye. Intego nyamukuru ni uko mu myaka 15 ya mbere u Rwanda rwarugeze ku bukungu buri hagati y'ubukungu bw'ibihugu bigeze ku rwego ruciriritse ndetse no ku bihugu byateye imbere cyane ku isi.
ruri mu nzira yo kugera ku rwego rw'ibihugu bikungahaye ku isi. Aho ngaho 2035 twaba dufite kuri nibura umusaruro mbumbe wari ku muturage usaga gato 4,000 by'amadolari, ni ukuvuga nka miliyoni 4 z'amanyarwanda. Noneho muri 2050 ko twaba tugeze ku rwego rw'ibihugu byateye imbere nk'uko tubizi uyu munsi, nibura 12,000 by'amadolari ku muturage. Kugira ngo tubigereho birasaba byinshi, ariko birasa no kubakirwa no ku bushobozi tumaze kubaka mu rugendo turi hafi gusoza. Birasaba ko tugira umuvuduko w'iterambere ry'ubukungu urenze 10% nk'uko mwabigarutse nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kandi nk'uko Yusufu avuga mu kanya, muri uyu mwaka ibyo twagezeho biragaragara ko bishoboka. 12% ni igipimo tugiye tubona mu myaka yashize, biragaragaza ko dushobora gukora n'ibirenzeho. Kugira ngo dukomeze uwo muvuduko, hari ibyo mbona twakwibandaho cyane. Umuvuduko dufite uyu munsi nubwo uri hejuru, urashingira ku bikorwa bikeya kuri sectors nkeya nk'ubwubatsi, manufacturing itangiye kuzamuka, inganda zimaze kuzamuka, ama service nako nayo atari menshi cyane nubwo afite umusaruro hejuru, ku buryo birasaba ko twongera ubwinshi byo dukora uyu munsi mu nganda, mu buhinzi, muri za service, ariko tugahanga n'ibicuruzwa bishyashya, haba mu nganda, haba n'amaserivisi akaguka, hakazamo andi maserivisi kugira ngo ubukungu bwacu bube bushingiye ku bicuruzwa bitandukanye, ku maserivisi atandukanye, bityo haramutse habaye shock, habaye ikibazo ku gicuruzwa runaka, serivisi runaka, biye guhungabanya ubukungu muri rusange. Icya kabiri mbona tuzibandaho ni ukongera imbaraga mu bushobozi bwo gupiganwa ku masoko, haba mu karere, haba no ku isi. Ibiro birasaba, dushingiye no ku byo twatangiye gukora, gukomeza kuvugura ubuhinzi, tukazamura umusaruro. Haracyarimo amahirwe menshi kuko umusaruro dufite uracyari muke. Dukoresheje ubumenyi birashoboka ko twazamura, twakubaka cyangwa tukanarenza. Inganda zacu zisa nkaho ziri ariko zikibyuka, cyane cyane iyi gahunda ya Made in Rwanda yagize yabaye imbarutso yo kugira ngo inganda zitangire kwiyubaka, ariko turagira ngo zinakure, zikore byinshi, kuko iyo zikoze byinshi ni nabwo zinoza ibyo zikora, ni nabwo igiciro kigabanuka, bityo zigashobora guhanga n'amasoko mu karere, muri Afurika, twinjira muri ariya masezerano y'ubuhahirane ku mugabane wa Afurika yose ndetse no ku isi yose. Gukomeza gukora ku bintu bike rero bidindiza ubwo bushobozi bwo gupiganwa ku masoko. Ariko ikindi mbona no kongera ireme ibyo dukora, birasaba ko mu byo dukora hagenda hinjiramo ikoranabuhanga, hagomba kwinjiramo guhanga ibishya, innovation, kugira ngo n'ibyo dukora bigira agaciro karenzeho kandi bishobore guhangana ku masoko. Urundi rwego mbona n'ubundi rwari mu nkingi y'icyerekezo 2020 tugomba gukomeza ndetse tukarushaho gushyiramo imbaraga, ni ukubaka ubushobozi, ubuzima n'ubumenyi bw'Abanyarwanda, human capital development. Haracyari challenge nubwo dufite imibare y'abana bajya mu mashuri yiyongereye, uburezi bukakwira mu gihugu, ariko turacyafite umukoro ukomeye wo kuzamura ireme muri izo nzego zombi, ndetse cyane cyane no kurwanya ikibazo cy'imirire idindiza iterambere ry'abana mu gihe kiri imbere, kandi tubateza umusaruro munini muri iyi vision tujyamo. Ikindi navuga cy'umwihariko kandi ndabona bitangiye gufata umurongo, ariko bisaba ko tubinoza neza, ni urwego rwa technology, urwego rw'ikoranabuhanga no guhanga ibishya.
haracyakeneye guhuza neza ibikorwa biganisha ku bushakashatsi mu ikoranabuhanga ndetse no gushoramo imari ihagije kugira ngo ubumenyi ikoranabuhanga bibe koko imbarutso y'iterambere ryihuse. Ibi byose ntibyashoboka tutanogeje igenamigambi rishyira mu bikorwa icyerekezo n'uburyo bwo gukurikirana uko gahunda zigenda zishyirwa mu bikorwa, kandi tugashyira gukomeza imbaraga muri accountability mu byo dukora byose kugira ngo dushobore kugera ku musaruro ushimishije. Murakoze nyakubahwa minisita, ngira ngo nkuko twese tubyumvishe imihigo irakomeye ariko irakomeje.